ndagusaba ndakubaza nunyicura ubukurandunga ufite umugongo urumva ufite umugongo urumva umugongo wawe urimo neza karakagore kawe nawe karawumaramo yitwa Madideri umukobwa w'intara urimikwa muri sinema nyarwanda aho yamenyekanye muri filime zitandukanye arizo Papa Sava ari namwe yakwizina Madideri yamenyekanye kandi mu Ndoto series Ejo Sikera The Bishop's Family Inzozi Akariza wa Kalisa Icyaremwe Gishya ndetse n'izindi Madideri akina neza filime yari yo yose yewe na role yari yo yose kandi buri role yose akinnye akayisangamo ariko kandi yageze muri ya role bavuga ko ari y'ubushinzi biryo hakurusha ziva wakumva uvugereka wakubona wuziyo mpari wibanze nk'umuheto yagukekamo imari akarucyo kandi ni umukobwa udafite icyiciro cy'ubudeye kiyoroheje bitewe n'uburyo ari mu bajeje itafaranga kazi babarezwa kuri ubu butaka bwuje imisozi igihumbi bitewe n'imishinga y'uruhurirane akora akabibyaza inote ibyo bikarushaho kumugira umukobwa wihagazeho ku igofi Madideri afite kampani y'ubwubatsi yitwa Crane Solution Group iyi kaba kampani ntanyeganyezwa ikora block sima amapave na kaburimbo uyu ni umushinga karundura wo ku giti cye ku rundi ruhande nabwo ndavuga mu busanza aha afite tente akodesha afatanyije n'inshuti ye Christine uzwi muri Papa Sava cyane nka kidomange iyi kaba tente yakira abantu kuva kuri 800 kugeza ku 1000 kandi bose bicaye neza ariko se twirengagije ibyo byose ni muntu ki navukiye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo ubu ngubu nkaba ntuye muri Kicukiro uyu munsi ngiye kuvira muzimpaka imuzingo byinshi kuri Madideri wamenyekanye cyane muri Papa Sava ariko kandi akamenyekana cyane ku izina rya Ikirezi mu Ndoto series ariko se uri mushya kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube ndavuga Rugwiro Empire kandi subscribe ukane n'inzogera ikindi kandi uramutse ukunze iyi video yacu wakanda like ugakora share ukandika na comment naho nge nitwa Obedi Rugwiro uhawe ikaze Madideri ni umwana wa Rudahushwa Alphonse na Musindikazi Leonire. Umuryango avukamo ni w'abana batandatu, gusa bari barindwi umwe ntabwo akiriho. Madideri ni umwana wa gatatu mu bahungu bane n'abakobwa babiri. Yavukiye i Kigali mu karere ka Gasabo, umurenge wa Rusororo. Madideri kandi ni umwana wagize amahirwe yo gufata ikaye n'ikaramu, aho icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye yize indimi n'ubuvanganzo. Yajya muri kaminuza akiga ibijyanye n'ubukerarugendo aribyo Travel and Tourism Management. Madideri amazina yiswe n'ababyeyi be ni Dusenge Kereni. Izina Dusenge rikaba ari izina rifite ubusobanuro buremereye kuri we, ibyo bigiye gutuma tukubarira inkuru y'ivuka rye mu buryo bugoranye ariko kandi butangaje. Tugiye kuyikubarira nk'abari bahibereye. Madideri azatwite nk'abandi ba mama yewe amezi 9 umunsi waje kuba umwe uwo mubyeyi yafatwa n'ibise iminsi 3 irihiri karibwa cyane hafi no guhera umwuka bitewe n'uko ibitaro bitari bibegereye yewe no kubigeraho byasabaga ko hifashishwa ingobyi baheka mu murwayi aha tugeze ibintu byadogereye ifirimbi hafi kwirenga umubyeyi arababara cyane abahetsi nabo n'ingobyi ngo barebe niba barengera umubyeyi ariko kandi byiringiro byo byamaze kuyoyoka bitewe n'uko umubyeyi neza neza yabaye nk'igiti cyegetse icyo gihe amagambo yari yashize ivuga situasiyo yabaye akasa mutwe kugezaho imbaraga za muntu ntacyo zari zikimaze muri uwo mwanya hategerejwe ukuhagoboka kwa Nyagasani ibyo byatumye haterwa isengesho rirerire maze amen isoza isengesho Imana ikora ibikomeye uti byagenze bite nyuma y'iryo sengesho umwana w'ikidume utagira uko asa yaravutse maze impundu ziravuga
bazuti yavukanye ibiro bingahe madideri yavukanye ibiro 5 n'amagarama 500 umwana rero yari munini cyane nani yo mpamvu kuvuka kwe byabanje kugorana umwana kimara kugera kuri uyu mubumbe kuri byaragoranye bitewe nuko yari yananiwe cyane ubwo yavukaga bamumenye hamazi akonje ariko biranga bamukubita urushyi rwa mbere rekada urwa kabiri ashwida urwa gatatu umwana bararize maze byishimo bisabagira abari aho ngaho uwitwa Dorosera wari mwarimu w'ikanisa ari nawe wari wabafashije mu isengesho yaragize ati uyu mwana akwiye kwitwa Dusenge Crenia bitewe n'uburyo avutse ku bw'isengesho mu kimbo cy'amazina kirabo Crenia isi yari yateganyije bamwise Dusenge Crenia Crenia cyangwa se Madederi yabyurutse neza ahabwa kira kitu uko agishatse gusa nyuma asoje umwaka wa kane yaje kwerekana ko atakiryoherwa n'ibyo atakoreye uti byagenze bite mu kiruhuko kirekire gisoza umwaka wa kane w'amashuri yisumbuye yaje kugira inyota yo gukorera amafaranga na nyuma yuko inshuti ye Betty uwitonze yarije kumureba igira iti narangiye wakazi kuri Senetra Hotel yababikira igiye kubakwa twajyana tukajya kugashaka Madederi yabyumvise nk'ejo areta mu gutwi mu nyota nyinshi y'akazi nta kwita ku kiniki atangira kwitegura muri ako kazi hasabwaga ikarita y'indangamuntu n'icyangombwa cyo kwivurizaho Madederi agikoza nyina iby'akazi yabonye nyina ati subiza aho uriguye icyo ushaka turaguhereza muri make ntacyo watuburanye none se ugiye gukora ubuyede watuburanye iki oya rwose ntuva hano mama wa Madederi agize atya ahisha indangamuntu ye kuko atifuzaga kubona umwana we yivunagurira mu kazi byagaragaraga ko adashoboye mu guhisha iyo ndangamuntu Madederi yigiriye inama yo gufata icyangombwa cyo kwivurizaho maze yarubika Madederi atorotse wabo we na Betty berekeza ku kazi k'agateganyo ko nyine batari bakakabonye reka bagere ku kazi bakererewe n'amasura atoshye kandi anyiriye ya gisirimu kapita ati umudi uva mwita ko rwose muboneze musubirayo ntibikunda ubwo bateganyaga gukata ngo baboneze basubira iyabazanye bakubitishije iturufu yuko mu dukapu bari bahetse bari bitwaje imihoro yari nkenerwa cyane muri ako kazi maze basubiza agatima impembero bakimara kubabwira bati iyo mihoro mu gihe abagabo mufata amapiki n'ibitiyo mwerekeze mu misingi bagombaga gucyura icyatanu barakoze barakora ariko bikagaragara ko ibintu byanze ariko bakwibuka 1500 bagasubizwa amagatege umunsi wa mbere Madederi yaratashye yakubiswe na mama we kugira ngo azibukire kuzasubirayo gusa arihambira bukiye bwaho arongera asubira ku ijyobo rimwe na rimwe kapita yarebaga Madederi akamugirira impuhwe bityo akajya agambirira kumutuma ibikoresho ku muhanda yewe bitari na ngombwa ahubwo ashaka ngo aruhukiremo ahubwo Madederi we akagenda kibuno mpamaguru kugira ngo agaragare nk'umukozi w'umunyamwete gusa we atazi kari ka faveri ari guhabwa barakoze itagariraka ari nako iminsi mike yicuma maze umunsi umwe bati wapi byanze reka reka rwose ntituzagaruka uwo munsi bavuga ko batazagaruka Imana yabashize igorora umva uko byagenze kuri uwo munsi amakuru yaramenyekanye ko bose ari buze kubasura maze batangira gukora batikoresheje kugira ngo batagaragara nk'abanebwe ubwo bosi yahageraga Madederi mu gihunga cyinshi anagitaka hejuru ye ari naga kuri bosi yari umuhagaze hejuru maze ubunwa bw'abantu bucwende mu mutima ati neza neza ndirukanwe bosi nawe akireba abo bakobwa yababonye amata ku munwa ati se mufite imyaka y'ubukure gusa akurikiranye neza asanga imyaka yo barayifite gusa abagiriye impuhwe kuko yabonaga ako kazi batakagenewe gusa wibuke ko uyu munsi ari wa wundi bavuze ko batazagaruka
Kuri uwo munsi bose yaje kubahindura akazi maze Madederi amugira sekretari w'ibiro akajya amenya ibyinjiye akandikira imibyizi akanayimba abakozi mu gihe Beti we yahawe akazi ko kwandikira imodoka zose zinjiye mu ishansiye. Bari babonye akazi keza k'umunene kandi bagahembwa menshi aruta cyane yo bakoreraga mu Buyede. Ubwo rero bari kuzagera abo bakajya ku ishuri bosi wabo yabemereye kubashakira inzibacyuho mu gihe bagiye kwiga bagaruka mu biruhuko bagakora akazi kabo nk'uko bisanzwe. Umushahara w'icyo kiruhuko Madederi yahise ashingamo serivisi za Mobile Money na Tigo Cash akajya ahembamo umukozi andi akaba inyungu. Ikindi kandi yahise anashinga umushinga w'amatungo magufi atangira gushya koko. Ako kazi Madederi yakoraga yakamazemo imyaka itatu kuva 2013 kugeza 2016 ndetse ni nabwo yarasoje amashuri. Ubwo akazi kari karangiye yaje kurangirwa na mwene wabo akandi kazi ko gukora kuri station ya esanse akagihembwa ibihumbi 50 bya buri kwezi gusa kumva ari make ageranyije nayo yakoreraga mbere. Aho ntiyaje kuhatinda kuko yahamaze ukwezi kumwe gusa arangirwa kandi kazi n'umugabo wazaga kuhakoresha imodoka. Ako kazi uwo mugabo yaramurangiye kari akazi ko gukora mu bushakashatsi mu bijyanye n'iminara yo mu ntara. Madederi yakoreye mu ntara y'Amajyepfo akajya ahembwa amafaranga menshi cyane kuko yakoreraga ibihumbi 50 bya buri munsi. Yewe ngo yarafite amahirwe yo kugakomereza muri Australia gusa ntibyakunda yigira inama yo kuyoboka iya sinema. Ni nyuma y'uko yari yarakoresheje kata zose ngo amenyane na Seburikoko bikajya byanga yaje kumenyana n'uwitwa Billy ubusigaye wibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wakinaga muri Papa Sava akamuhuza nawe gusa ibyo gusa nibe bihagije kugira ngo atangire kugaragara muri filime nyarwanda. Madederi ati twaravuganye musaba ko nagaragara muri Seburikoko kuko Papa Sava yo itari yagatangiye. Yansabye gutegereza ariko imyaka itatu irihirika nta gisubizo. Kuri njye sinibaza niba imyaka itatu yari gushira nta mwanya cyangwa se niba yarashidikanyaga ku mpano yanjye cyangwa se indi mpamvu runaka. Gusa nyuma y'iyo myaka nibwo yatangije indi filime nshya yitwa Papa Sava hanyuma aranyakura ntangira kugaragaramo gutyo. Nanditse muri filime zose nakinnyemo nizo ndi gukinamo ubu ngubu nkunda cyane filime yitwa Papa Sava. Uyu mukobwa mu kiganiro Subiza yagiranye na bosi we Papa Sava arutse gutangaza ko afite umukunzi kandi kuko ni ngombwa. Gusa nyiri ku by'urukundo rwe mu myaka nk'ibiri ishize hari amakuru yigeze kujya hanze yuko abantu baketse ko Israel Mbonyi yaba ari mu rukundo na Madederi. Na nyuma y'uko Israel Mbonyi yari yagize isabukuru nuko Madederi afata ifoto ye bari kumwe ayishyira ku rukuta rwe rwa Instagram amwifuriza isabukuru nziza y'amavuko anasaba abakunzi be kumubwira indirimbo ye bakunda. Rubanda rugira yarwo ruti harimo akantu. Gusa mu kiganiro na inyarwanda.com Madederi yabigaramye agira ati twahuriye mu bukwe bw'umuvandimwe we aransuhuza ambwira ko akurikirana ibikorwa byacu muri Papa Sava bihuza n'uko nanjye ndi umufana we cyane mukunda nk'umuhanzi mfana kandi ugira ibihangano binyubaka. Reka tugushimire aho twari kumwe nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye Obedi Rugwiro iyi ni Rugwiro Empire. Reka tuzahure mu kiganiro cy'ubutaha ndabakunda Imana ibarinde.